umutoza wungirije w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Eric Nshimiyimana, turi kumwe na kapitene Thierry Manzi. Turababaza mu byiciro bitandukanye, turahera ku mutoza mukuru babanza tubwire reaction umukino bawuteguye gute, wabagendekeye gute, ibyo bifuzaga babigezeho cyangwa niba batabigezeho ni iki byapfiriye he. Turabona umwanya wo kumubaza ibibazo tubone kujya kuri kapitene. Akoze reka duhere kuri umutoza Eric. Okay, icyambere nguko ninjye mushaka umutoza aba ari wakoresha imbaraga nyinshi, amaze iminsi arwaye no kubera match byose abari faible. Ntabwo ari kuvuga ngo arabasuzuguye adashaka kuza, ariko mu bifata uko nabo barabizi buriya ku manywa hose abajyanye kugira aboneze kubona n'imbaraga nke zo kuza gutoza. Ibyo turabirangije kuri match. Nabwira ko twese twari twize ko tubona intsinzi, ko twari twawiteguye, ko twayibonye. Nibaza ko urebye contenu ya match ukuntu twakinye, ntabwo cyari kuba igitego kimwe gusa, twari kubona byinshi ariko ntabwo byakunze. Toujours ni football, tujya tuvuga ngo ni football, ariko football hari igihe wumva nawe itabaye football bitangiye kuba ari byinshi cyane. Icya kabiri twagiye kubona igitego mu gice cya kabiri, ariko nabyo mu minota 10 ya nyuma ntabwo twabashije kukirinda, tubona amanota 3. Nabyo ni kwa kundi, ntabwo bavuga ngo ni igitego baje barategura baradutsinda, ariko toujours concentration nke bakadutsinda igitego. Ntabwo twabashe kubona amanota 3, ariko nuko igisigaye no kureba ukuntu dukomeza dushaka, kuko nabandi turi muri groupe, hariho nabandi banabonye banganyije, abandi batsinze. Dukomeze dukosora, tureba n'ahandi twakongera imbaraga kugira ikipe ikomere, ikipe itanga icyizere ku banyarwanda, itanga ibyishimo. Byose bizaterwa n'akazi tuzakora, nabo bakinnyi bazagira icyo cyizere. Akoze reka duhere ku bibazo bibazwa umutoza. Umutoza murakoze. Icyambere no kubihanganisha ko twese turi abanyarwanda, twifuza intsinzi, abahungu bakiye neza, ariko ndakubaza ikibazo kijyanye n'umunyezamu. Mwahamagaye uhagarariye umutoza mukuru, mwahamagaye abakinnyi b'abanyezamu bakina mu izamu bageze kuri 3, harimo n'abatari basanzwe bafite ama equipe. Ariko se izina Olivier Kwizera ibyo byose urizi, iyo wicaranye n'abatoza bagenzi bawe murivugaho iki, murizi gute? Ese hari ikintu byibuza abanyarwanda bategereje? Kubera yuko twagiye tubona, ntabwo ndibuze kuvuga ngo ni amakosa, ariko twagiye tubona imyanya abakinnyi b'abanyarwanda cyane cyane nka Kwizera Olivier n'abandi nagiye mvuga kuri poste zitandukanye bagomba kuba ari national. Mwebwe nk'umutoza usanzwe w'umunyarwanda urabazi, ubavuga iki? Yego, urakoze, ni ikibazo cyiza. Ubundi twe twaje na coach mukuru, twaje dusanga ikipe, ntabwo wahituza utangire guhindura ibintu 100%. Twaje dushaka gukomereza, hariho na byinshi twabuze ko ntabwo tuje tuvuge ni continuité twashatse gukora, ariko après 2 match nitubona indi match hari byinshi bishobora kuzahinduka, tukagenda tureba, kuko natwe turareba. Kandi football ntabwo ari ikintu uvuga ngo muri equipe nationale surtout urinda guhindura cyane, kuko hari abakinnyi ushobora kubona gutya muri championnat, ariko kugira umukinnyi aze ahite afatisha biragoye. Ariko nka Kwizera Olivier we nibaza ko no gukurikirana impamvu tuzabona umwanya wo kongera gushaka mu match amical, abo bose na coach ababone ni chance. Ariko icyo nakubwira nuko twe twagendeye kwanza byinshi, dushaka gukomeza nabo, tutaza kuvuga ngo uyu tugeze gutya. Nibyo hariho n'abakinnyi twabonye ari dufite site tujya tubakurikirana ugasanga ariko nta mikino afite, ariko ukamuhamagara kugira urebe utawuto ko n'ubushize yarakinaga yarimo. Urebye n'ikipe turakinisha benshi, presque 90% n'umunani gutyo n'abakinaga ubushize. Ibibazo byanjye birajya ku mutoza gato, ikindi kimwe kuri kapitene.
reka mbere ku mutoza coach birasa naho mu buryo bw'imikinire njye naba felicita display uburyo ikipe yakinnye iyi match ngeranyije n'iya Nigeria amashanse mwagerageje gukeya yari menshi ariko nagira ngo utuganire ku kibazo cya finition ese mukora amaseanse yayo ko tugera imbere y'izamu muri 20 metre ariko ukabona execution iragoye passe yanyuma iragoye abantu bakatera imipira nabi n'iki ni kesiri mentale cyangwa ni amaseanse wenda adahagije muracyafite igihe gito twizere ko imbere bizamera neza nicyo nabaza hanyuma kuri kapitene uze kudusobanurira abanyarwanda ndabishyira kuri kuko niwe wari uhari bafite uburyo bari gukompara staff mufite ni ya mbere bavuga ko hari ibintu byari byarakosotse mu mikinire yanyu surtout nk'ibintu umutoza yari yaraciye bya kick and rush mugira composure mutuza mukina neza na kapitene wabanye n'abatoza bombi ikipe y'ubu kwituje ni ya mbere ubuntu hakorwa iki reka ibibazo bya Thierry turaza kubifatira hamwe kugira ngo tubyihutishe icyo ngicyo turakizirikana turaza kukigarura coach abanza asubize urakoze cyane surprise technique nagwa ishusho ntoya twarebye n'umutoza match ya APR kuri Claude match ebyiri yakinye twarebye yazamutse urimo urumva kongera kumuzana icyo cyizere Gilbert ntabwo akina muri APR ureba ariko ntabwo ahita uzana undi utazi nka Gilbert twarebaga tukamureba twarebye surtout le mental ni kuriya kuratakwe urazi n'umukinnyi yatangiraga muri APR yakinaga neza mu Mavubi ariko ntabwo ahita umureka icyo twe twagomba no kumugarura icyo cyizere urumva ko nawe ashaka gukora ibintu byinshi ariko nibyo tuba dushaka Claude ntabwo yazamuka ariko arazamuka ugasanga nabyo abakinnyi dufite hari byinshi twe tugomba guhindura ntabwo ari ukuze nk'uko wari ubivuze ntabwo dushaka naho nibyo intsinzi irakenewe tuba dushaka intsinzi ariko n'intsinzi twe dushaka ko ubona intsinzi nawe wakina nawe wabura ukabona ko hari ikintu abakinnyi barashakisha bagomba gukina icyo tuzakomeza kuyikoraho finition mu minsi 3 twari dufite na kapitene n'umutoza twagerageje kubikoraho cyane ku buryo n'umukinnyi imbere y'izamu yakugira icyizere sinzi ko wabonye natwe turabagerageza cyane hari za option tuba dufite ariko tukabona urazi ko bamaze iminsi bakina abamiliye babiri defensif ariko pourquoi dukina gutya ugahindura ukareba ninde ashobora kuzana apport nyinshi offensivement ibyo byose ni ibintu umuntu agenda areba natwe birashaka kudufata igihe ariko nitubona izindi match kugira tubone plus imipira ijya imbere kuko iyo utangiye kubona ko ufite le défenseur manzino nababwiye general felicite ubwa mbere match mbabona n'ukuntu basigaye bakina mbya ni ukuri gukina sobiye inyuma ho gato natwe twarakinye ariko n'ubwa mbere ukina Nigeria ukabona ntabwo ari match ya sensible ukabona ufite defense ishobora gusura umupira ikanshe na 6 passes ikinjira hagati igakora n'senatu anibaza ko ibyo nabyo abishima dufite defense ishobora gusohokana umupira dufite milieu Bonnet afite confiance igisiga ni connexion entre milieu na attaque ziriya connexion tukaba plus offensive na tukigira icyizere kugira action tubonye muri eshatu tukaba sindimo ariko icyo wamenya icyiza nuko dutangiye kugeramo tukarata hari igihe utageragamo ubu tutangiye kugera turata ubwo butabizaza bizagenda biza murakoze nitwa Frank nkorera SKF ndashaka kubaza gatoya mu kibuga technically cyangwa igitekerezo kuri remplacement zabaye haba mu kibuga inshuti inosajyamo yo preparer ideali yihese nashaka ko bigenda bigendanye n'aminota yarigeze hari hasigaye iminota 15 inshuti yaramaze kunanirwa cyane kandi ushaka tuzi ko yo afite imbaraga ntabwo twita tumubwira kuza gusa ashaka kugumana umupira akinjira nicyo gitekerezo twakoze na Sabu nawe twabona ko watangiye kuzana imbaraga nkeya tuzana undi
buriya ntabwo eh, byashoboka ko dukomezanya nabo ariko wabonye ko ekipe yari yazanye izindi mbaraga presque bakoze remplacement zirenze kandi babona ko ari hagati twashaka ko twongera imbaraga na tukongera imbaraga kuri attaque kuko hariho ama espace wabonaga entre les lignes y'aba défenseurs ba Lesotho hariho espace twashojeje nani York kuko afite explosivité yo gusabira entre les lignes akanashota. Ikibazo cya nyuma ku mutoza yego Mario. Ikibazo cyanjye n'umwana icya Liga yerekanye na Félicien birebye nko muri equipe France Peter yari afite ikiri positif nuko barakreya des occasions ariko toujours à la fin ugasanga equipe bakina nayo uje kubatsinda igitego byagaye kuri Libya umunsi bakinnye des occasions créées mais pas réalisées wavuze uti hari icyizere ko barakiriya byiza ariko iyo ubireba ese ubona hari igihe kizagira aho izo ukazibona zijya mu zizamu qu'est-ce qui manque ubundi twe tubivuga gutya c'est quand il y a le ballon igihe uri muri possession niho uba uri expose kuko batsinda igitego buri uradomina kuko des esprits zitazigaragara uba ari expose kuko iyo udahagaritse abakinnyi bawe neza kuko iyo mushaka gukina baba bafunguye ari ekipe nk'ekipe kuko twabuze tubiganiraho iyo ekipe twabashije kuyikurikirana neza ni ekipe ifashe umupira ikina je direct bahita bashaka imbere urumva niyo mpamvu wabonye na premier temps haragiye wabona ko bari danger iyo batomburaga umupira bahita bajya direct mu izamu ibyo ni nuko tugomba ni za automatisme ni equipe nationale kumenya iyo turi muri possession turakina muri possession ni bande bari charge yo kubona ni tutakaza umupira ni bande bahita baba mbere kufunga cya finition nibaza ko urebye no muri kuri bande de touche yacu turi limité ku bwa shuti niwe tuba dukoresha ariko nibaza ko natwe hano mu Rwanda urebye no hanze turashaka ukuntu twakongera imbaraga imbere kuko plus ugira des solutions umva ko niba uvanyemo shuti ukazana undi wahita ataki yawe ikomera cyane kuko hariho Yves akina muri Rutsiro uhita ureba n'imuzano kuri match irimo pression nyinshi urumva ko turi limité ariko icyo navuga twareba nuko za automatisme kwa kundi gukreya bitangiye kuza bya byiza tukabagira icyizere gusa. Bakoze cyane umutoza reka tujye kuri Thierry asubiza ibibazo bibiri gusa icyambere yanakibajijwe already no kugereranya staff technique ihari ni yari hasanzwe ubigereranya ute? Murakoze cyane ngira ngo icyo nabivugaho nuko buri mutoza aba afite philosophy so ntabwo nshobora gufata staff yari iriho n'iyaka kanya ngo nyigereranye kuko umutoza dufite ubu ngubu amaze igihe gito mu Rwanda ntekereza ko yagizeho umwanya wo kuba yareba kuri shampiyona yacu ariko ntabwo aramenye yariyo ntabwo arayimetriza ndetse n'abakinnyi uko umutoza yabisobanuye n'abakinnyi bakoreshwaga na Frank so ntekereza rero ko umutoza kubaje adahita ahindura ibintu byose byinshi nkuko yabivuze turi kugerageza kugendera ku byari bihari hanyuma nawe yinjizamo ibye ariko kuko uwo mwanya atawubonye ntabwo kugeza kuri aka kanya turavuga tuti dushobora kuba twahita tugendera ku byo afite kuko aka kanya ntabwo turabona umwanya wo kubyiga neza so rero izi match ni match zaje zihuse kuri we hanyuma icyo navuga nuko afite ibyo ari kutwigisha bishyashya kugendera ku byo twari dufite ndibaza ko mu minsi mikeya turi buze kuba twitwara neza kurenza uko twitwaraga kuko n'umutoza ufite byinshi yatuzaniye ariko kubera igihe gito dufite ntabwo turabasha kubyinjiramo byose murakoze. Ikibazo cya nyuma kuri Thierry Edi yitwa Edi Mwera BMB Thierry byabajwe umutoza cyane ko ari kukoze nk'umukinnyi Amavubi amaze igihe kinini kitari kinini cyane akiri umupira wo kwiharira umukino akarema n'uburyo bwinshi
bwinshi bwo gutsinda ariko ntababyaza umusaruro nyuma bigasa nko kuregreta batsinzwe cyangwa bishyuwe. Ntabwo utekereza ko abakinnyi bahari nka groupe mwebwe ari bafite igisubizo cyo kuba clinical cyane imbere y'izamu cyangwa akina abakinnyi bashyashya bafite creativity itandukanye? Ntekereza ko creativity ari iy'umukinnyi ku giti cye mbere yuko n'umutoza ajya kubimushyiramo. Ni confiance y'umukinnyi, kuba wowe ubwawe wumva ko ibintu ugomba kubikora kandi ukabigenza neza, hanyuma umutoza ibyo akuzanira ni ukuguha disposition gusa, ni ukukwereka aho ibisubizo biri, hanyuma nawe ugakora ikiri ngombwa. So twebwe nkatwe abakinnyi rero dufite blame cyane kuko nitwe tujya mu kibuga kurenza abatoza baratwigisha umukino wageraho, twe nitwe tuba tugomba kujya mu kibuga. So iyo ugiye mu kibuga rero ntukore nk'ibyo umutoza yakubwiye cyangwa ugashaka gukora ibyawe, ntekereza ko muri ako kanya bitabazwa umutoza ahubwo byabazwa umukinnyi. So muri ako kanya rero umukinnyi kuri aka kanya niwe urebwaho, ese wakoze ibyo usabwa neza cyangwa ntiwabikoze neza. Ndibaza ko rero ni amasomo menshi tugenda twiga, ko nk'uko bivuze nyuma ya match ukabona abantu ntabwo bumva uburyo umukino ugenze kuko match twayidomenye ariko irangiye dutsinzwe cyangwa tunganyije. So ndibaza rero mu gihe kiri imbere aho nababwiye ko umutoza afite byinshi yatuzaniye, naza kubivanga n'ibyacu dufite, resultat ziraza kuboneka kandi abanyarwanda baraza kongera kwishima. Murakoze. Post match press conference of the game between Rwanda and Lesotho in Cup qualifiers, game number 140. Here we are with Leslie, the head coach of Lesotho. We are going to have a short brief and short analysis of the game, the way he saw the game, the way the game went, and we'll have Q&A, we'll have questions and answers from the media side. Thank you very much. Welcome, Leslie. How was the game? Thank you and good evening, ladies and gentlemen. The game was very, very tough, as we had expected, and knowing that the team had lost previously, and they would love to have maximum points today, and they were going to push us. They were going to push us, and that's what exactly happened. But we had a plan too, that we should absorb the pressure, but at the same time try to play, try to create goal-scoring opportunities on the break. And I think we did that, we managed that, but yes, of course, the lapse of concentration cost us a goal. But we still have belief in our boys. We made some changes, and the changes were more of ball players going into the game, try to possess the ball, create, have forward passes, and try to get an equalizer. And it came exactly like that. So with the point against a quality team like Rwanda, with the support that they have, I think we can always appreciate the point that we have. Thank you very much. You'll start by introducing yourself and pose your question, just one question, so that we can share. My name is Gapuwa Abdul-Jabbar. I'm working for Isango Star. On the tactical aspect of the game, what did you change to see the boys dominate in the last 15-20 minutes to come back into the game at least and score and equalize? That's the tactical aspect of it. I didn't get the question well. What you changed in the break so that you can come up with a better performance? Okay. No, we made some changes. We took out the left back. We introduced another one. Then we also changed in the midfield to bring someone, another player, just to manage the pressure that Rwanda was giving us, and also influencing our players to take positions up front. Our wing on the left to take on the right back of Rwanda to move, try to get into offensive positions. And we also introduced another player in the central
as a number 10. Then the guy was wearing jersey 10. We just pushed him there so that he can control our ball possession and try to create those moments, the faces actually that when we're going forward. And the guy who scored is the guy that we actually plan on him to give us more play in the attacking phases. Yeah. I think that's one of the special moment that we made in terms of how the game was going. Yes. AD from BNB, coach, your team was utterly dominated since the start, but managed to tie the game in the end. Was that the plan since the start? Like, was your only shot on target the clear one, pulled off the goal? Was that the mission since the start? It's you know, games comes in different ways, you know. We expect, like I said when I started, we're expecting a tough encounter. We're expecting that Rwanda would come, they would want to score goals. But the idea was, let's just play with the medium block. Because if we open the game, we are gonna concede a lot of goals. So the idea was, that let's just hang in there, let them play in their own half. They should not come. But of course, they had a lot of shots toward the goals. And that says our team, our defenders, midfielders, they did a good job to hang in there and try to secure our goal mouth. Do you think Rwanda deserved to pull a win, given that they had the biggest amount of ball possession? Do you think Rwanda deserved to win the game, according to your perspective of the game? Yeah, I mean, they had a lot of chances. It's just that probably they were not clinical. So we capitalized on the chances that they missed. We had 1 or 2 chances, then we took them. So hence I'm saying we can always be happy with what we had. Mickey? Coach, Mickey Junior here. I just want to ask you, from your last game in South Africa, we are already hearing reports that there is a player, that Teboho Mokoena from South Africa team, and he was on 2 yellow cards, should have missed that game. We heard also that the Lesotho FA has filed complaints at FIFA and CAF. Can you confirm any truth in that? And what exactly happened in South Africa? On this matter, I can't really say much. I only had this news during the day, but my focus was on today's match, because that one, I think it goes to the people who deals with the games, you know, how the laws of the game, or the regulations actually, what the regulation says. So it's up to the authorities. My duty was to see to it that I prepare the team and come and get points in this game. But from your hearsay, you didn't hear that reports have filed at FIFA? No, I just heard that Lefa was planning to lodge a complaint to FIFA. So I don't know whether they've done that. Okay. Yes. Okay. Thank you, sir. Okay. My last question, I can ask, I guess. Yeah. Your players are over 80-90% based in Lesotho. Yeah. The league, we think, is not that big. It doesn't qualify clubs for the group stages or something in CAF competitions. Yeah. What did you do? What is really happening in Lesotho that made Lesotho be this successful in this campaign? We always try to support the teams, our local teams, the teams to be competitive, because we're saying we are not playing in the CAF competitions, so we should try as much to support the teams that the players' performance should improve, because those are the players who will come and represent the national team. So that's what we've tried to do. Yeah. Thank you very much. Safe flight to the Maseru Lesotho. Thank you so much.